Ibi byabaye ku gicamunsi cyo kuri wa kane tariki 2 z'ukwa gatanu 2024 aho umurwayi witwa Ndagijimana Albert yaraje kwivuza ku bitaro bya Muhima ngo bamurangarana igihe kingana n'iminota 20 agahita afatwa n'uburakari agafata icyuma kiri muri parking z'imodoka akajya ku ngo byiza abarwayi ndetse ngo n'indi modoka yarizanye ibikoresho by'ibitaro akazimenagura. Bamwe mu barwayi baganiriye natwe badutangarije ko ngo baje kumenya amakuru y'uko Ndagijimana Albert yari yaratsinze abo mu muryango ibijyanye n'imitungo yagombaga guhabwa kuri uyu wa gatanu ngo bakaba bakeka ko ari imyuka mibi bamwoherereje yamukoresheje aya mahano yo kumenagura izi modoka. Ariko ugomba kwihangana nabo ibintu ari by'umuntu yakoze kuko ibi nabo ari ibintu by'abantu b'i Rwanda. Iyo wamufata nk'ufite ikibazo gikomeye mu mutwe kabisa. Ko natwe tuje hano dufite abantu bacu bari hano tugiye turarindira. Nk'ubu njyewe n'umunsi wa gatatu uyu munsi. Ariko ntabwo wafata ngo niba wamufata ikintu kimene cyangwa ngo wangize na mugenzi wawe. Ntiyumve ngo yakurikirana kureba amakuru. Ntabwo ari ibintu by'umuntu w'umunyarwanda utekereza ufite indangagaciro yababaje isano rwose ubu imodoka yakora akazi bashobora kuvuga ngo bajye kuzana umurwayi bamuzana simeze gutyo. Aya makuru yanashimangiwe n'umuyobozi mukuru w'ibi bitaro bya Muhima Dr Mugisha Steven aho yavuze ko uyu murwayi Ndagijimana yamenaguye imodoka ebyiri koko ahagana mu masaha 6:10 hari umurwayi waje kwivuza hano witwa Ndagijimana Albert aje bisanzwe kwivuza bisanzwe nk'uko abandi barwayi bakirwa bava gufotoza ibyangombwa bye iyo umuntu avuye gufotoza ibyangombwa ajya kuri reception mu gihe agiye kuri reception ategereje ko bamwakira kubera ko tuba twageze ibibazo muri sisiteme dukoresha tuvura abarwayi rero sisiteme kuko zagendaga buhoro yamaze nk'iminota 20 atarakira mu gihe rero yari agitegereje gufashwa abashinzwe kumwakira barimo bamusobanurira bagomba kwihangana kugira ngo babanje bamwijize muri sisiteme dukoresha tuvura ahita agira umujinya araza afata icyuma kiri muri parikingi hari imodoka ebyiri harimo iyi modoka murimo kubona iri inyuma yanjye y'ibitaro ndetse n'indi modoka y'umushinga wa USAID yarizanye ibikoresho hano mu bitaro bya Muhima ahita amenagura ibirahuri nubwo twageze amahirwe twari dufite abacungagereza bari bazanye abagororwa bari baje kwivuza abari bo bamudufasha baramufata hanyuma duhita twiyambaza polisi ishami rya Muhima. Tumubajije ku kibazo cy'uko Ndagijimana yaba adafite ikindi kibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe yagize ati ukurikije n'ibyari byanditse kuri transferi bigaragara ko ari ahubwo yari yaguye hagira ahantu akomereka ku kirenge ku buryo yaje acumbagira mu gihe rero yari ategereje guhabwa ubuvuzi we ntabwo iyo minota twari twamuhaye kugira ngo afashwe abitegereze ahubwo yivumbuye ko n'abandi barwayi ukurikije abari bahari bagaye iyo myitwarire ko n'ubundi yari ategereje kimwe n'uko yari asanze abandi barwayi bategereje kandi ikindi cya kabiri kuri transferi twari twabonye ndetse no ku makuru makeya twarebaga nuko nta kibazo cyo mu mutwe yari afite ahubwo ari ikibazo cy'imvune yo ku kaguru yari afite. Ubwo twavaga muri ibi bitaro bya Muhima uyu Ndagijimana yari yamaze gutabwa muri yombi na polisi ashyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo hakorwe iperereza ry'icyaba cyamuteye gukora uyu mugambi mubisha wanagawe n'abatari bake. Ubuyobozi bw'ibi bitaro bwaboneyeho gusaba ababagana kuzajya barangwa n'umuco wo kwihangana kandi ikibabesheje hari ari ukwakirana umuturage yombi ngo kuko ariko akazi kabo ka buri munsi. BTN TV mu murenge wa Muhima wo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali
Ndindahiro Valensi papi. Aba baturage bavuga ko mu kwezi kwa 2023 babwiye ko bagomba gusandura inzu zishaje kandi bagashyira amakaro, cyakora ngo baje gutungurwa no kubwirwa ko bagomba gusenya amakaro bitamaze amezi abiri kuko ngo ayo bashyizeho akoreshwa mu bwiherero ndetse no gushyingura. Ariko iyo ndebye bishe amafaranga byatwaye, none umunsi umutoro akaba bibwirwa mu gihe kingana n'amezi abiri bigeze kunyubako ngo nabisenye, ni ikintu kigoye cyane kandi kibasha kutuvuna bitanatworoheye na gatoya. Amafaranga twatakaje ahantu ni menshi cyane. Magingaanga ndimo ndazamura inyubako hanga ariko sinzi icyo nzayishyiraho. Ubu ngiye kuyizamura inyubako nyigeze hejuru ariko sinzi ngo irindi tegeko rirasohoka rimbwira icyo nkora, ntacyo nari namenya magingaanga ya. Baza kutubwira ko buriya niri ya Romaste yateye ko arazira nkuta nayo kwitemewe kushora kuba yamara nyuma ya meza ne yuko ngo bazayikorona bakomeka makaro nkaya ngashye. Ariko tukumva ubuyobozi butubwara ngo baratugora. Nimba uyu munsi bavuze ngo twubake Romaste ikajyaho, ejo na makaro, amakaro nayo ya bagiyeho nayo ugasanga amakaro ngo nayo muri dushe na toilette. Twebwe ntitwari kwamenya ikaro rindi, tuzi ko amakaro ya mafiase ariyo yubaka ku nkuta z'inzu. Ariko iyo batubwiye ngo nayo muri dushe na toilette, ntituzi ikaro mwatuzanira wenda ryahindura iririho, kandi tukanasaba ko yaba yarageze ho atasiye nko kubera ko yatwaye bije y'amafaranga menshi cyane. Bikora tumaze kubikora, ahubwo ikibazo dufite ni uko ngo hagiye kuza ngo twongere tubisenye dushyireho ibindi, kandi nayo ari amakaro. Ubwo rero dutera ikibazo nkatwe abacuruzi tujye twategetse kubikora tukabikora, amakuru bikora bikaza akaza andi mateka abisenya. Ubwo rero tukaba ari ikibazo dufite. Batubwiye n'ubu twabanje gushyira hariya amakaro ari hepfo kuri yanzu hepfo, batubwira ko atari ngo twabanje gushyiraho umweru. Dushyi tukuranga tutahita tukuranga, n'ubu mfite amakarito yayo hepfo abitse, bari bamaze kwanga dukoresha yangaye. Nkatwe nko mu giturage babidukoresheje twumva ko amakaro bavuga ngo akoreshwa mu gushyingura, ariko niyo baduhaye ibaruwa turazifite twemera ko amakaro y'umweru ariyo twakoresha. Uku gusiragizwa ndetse no kuba ariyo bacira nayo bamira, umeze avuga ko abanje gushyira aha ya mbere barayanga babategeka gushyira aha y'umweru, nayo ari kwangwa n'ubuyobozi. Icyifuzo cyabo ni uko ibyubatse bitasenywa, ahubwo bakabwirwa amakaro agomba kubakisha kuko ngo byabatera igihombo. Ikibazo ko cyakemuka kubera ko umuntu washe kubaka inzu akayigeza arantu agahishyiraho biriya bikoresho, twibaza uyu munsi nanone tutari kwamenya aho bishya bishyira, ariko batubwira ko bigomba kuba byasenywa. Ariko nta kuntu twiyumva ko ari ibintu byabasha kuba bitahungabanyije umuturage. Ishobora kuba narubatse iyi nzu wenda nagurisha umurima kugira ngo mbashe kubona iterambere nk'uko ubuyobozi bubinsabye, kuko izo zubatswe kuri gahunda ya Leta mu gihe gito gishoboka. Bari batanze amezi abiri yo kuba umuturage amaze kubuzuza inzu ku ufite ikibanza ngaha. Utabifite ubushobozi bwo kuba yabyubaka ko agomba kwamburwa aho hantu hagahabwa ufite ubushobozi. Icyo twakwifuza ni uko twabikoze byagume bikakobe bitaruteye igihombo ngo twongere dusenye twubake, kandi twari twujuje. Icyo twasaba ubwo buvugizi mbese mukabidusabira. Umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe imiturire Alphonse Rukaburandekwe nk'uko yabitangarije RB yavuze ko batigeze babwira abaturage ngo basenye inyubako, ahubwo bababuriye kuko bifite ingaruka ku buzima bwabo. Ntabwo itangazo Rwanda Housing yatanze ribwira umuturage ngo akureho amakaro. Itangazo ryatanzwe ni mu rwego rwo kuyobora cyangwa se kugira inama inzego dufatanya, yaba ari inzego z'ibanze, yaba ari n'abaturage, yaba ari n'abikorera ku giti cyabo, uburyo bukwiye bwo kubaka cyane cyane mu kubaka inkuta cyangwa se muri finishing ariko babyita mu ndimi z'amahanga. So icyo nyisobanureho ari nako mpumuriza umuturage uvuga ati se niba batubwiye gukuraho biragenda gute. Ntabwo tubwira abaturage ngo bakureho basenye. Nubwo iki kigo gishinzwe imiturire kivuga ibi, abaturage b'Inyamasheke bakomeje gutegeka gukuraho aya makaro ubuyobozi buvuga ko arayo mu bwogero, mu bwiherero ndetse no gushyingura. Twagerageje kuvugisha umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke Mupenzi Narcisse ku murongo wa telefoni ntiyatwitaba, tumwandikira n'ubutumwa bugufi ntiyadusubiza. Tukaba tuzagaruka kuri iyi nkuru umunsi azaba yagize icyo avuga kuri aba baturage bari gutegeka gukuraho amakaro ubuyobozi buvuga ko arayo gukoresha mu bwiherero, mu gushyingura ndetse no mu bwogero. Akimana Ernest, BTN TV, mu karere ka Nyamasheke.
n'abatuye mu bice bitandukanye bigize akarere ka Gatsibo bavuga ko ngo hashize igihe kinini yaba ku mavomo rusange ndetse no ku marobine yo mu ngo nta mazi azamo. Ibyo bavuga ko ngo biri gutuma abaturage bashoka kuvoma amazi y'ibishanga, ndetse ngo ibi bikaba bitangiye kugira ingaruka ku buzima bwabo. Twebwe ikibazo cy'amazi kimaze igihe kinini cyane, ndumva ukwezi kugiye kuzura. Amazi yarabuze, tugira ikibazo, tuvoma ibyo hasi, imvura iragwa bigahinduka ibiziba, ugasanga amazi turi gukoresha ntago ari meza cyane. Abana barwaye ku kigo nderabuzima, abantu babaye benshi, ni ukujyayo ukirirwayo, ugasanga imbogamizi nyine yabaye bitewe n'uko n'abantu babaye benshi kandi biri gutukuka kuri ayo mazi mabi turi gukoresha. Ndakubwiza ukuri ko Imana ubundi aya mazi ntabwo yigeze abura, twajyaga tugira amazi ndetse n'abandi bakayabura, ariko twebwe tukayabona. Noneho ejo bundi birafunga pe, tuyoberwa uko bifunze, waruye ariho arajaja barajaja babiramushobera, niko kugenda sinzi yagiye. Impamvu kigoye cyane, turi kunywa amazi y'ibishanga kandi bitakabaye ngombwa ko twayanywa kandi robine zihari. Ubwo rero indwara ziri kuba nyinshi cyane muri twebwe no mu bana, kuko biranaturemereye cyane. Bakomeza bavuga ko bagakwiye kuba biringira amazi y'imvura muri ibi bihe, ariko nayo ngo bari kuyareka kaza asa nk'umukara, akabona impamvu bakomeje gusaba inzego zitandukanye kuba babafasha aya mavomo yabo akongera kuzamo amazi. N'amazi y'imvura ari guturuka nyine, imvura iri kugwa, twareka tugasanga amazi yabaye umukara, washyira nko mu gikoresho ugasanga nyine yabaye umukara ukagira ngo ni imbyiro. Icyifuzo nyine ni uko amazi yakongera akagaruka nk'ibisanzwe. Byaba ari kuri izi robine zisanzwe cyangwa no mu ngo, amazi hose yarabuze. Twe turagira ngo badukorere amazi, badukorere ubuvugizi, mbese muri make amazi tuyabone ubwo bireke kwiyongera. Sematabaro Joseph ni umuyobozi w'ikigo gishinzwe isuku n'isukura no gukwirakwiza amazi mu karere ka Gatsibo, arasobanura icyatumye abaturage batari kubona amazi ndetse n'ingamba zafashwe, dore ko avuga ko mu gihe cya vuba kitarenze umunsi umwe abaturage bose barongera bakabona amazi meza. Nibyo ikibazo ndakizi. Aho amazi atagera ni muri Kabarore, ni mu murenge wa Gitoke igice kimwe, ni mu murenge wa Gatsibo igice kimwe, ndetse na Ngarama. Impamvu batayabona, amazi dukoresha muri ibyo bice nkubwiye aturuka ku ruganda rw'amazi rwitwa Gihengeri, andi aturuka ku masoko abiri. Isoko imwe yitwa Minago iri hano hafi ya Kabarore, indi yitwa Kanwiriri nayo iri hafi ya Kabarore. Bijya kuba rero twagize pane muri Gihengeri, itiyo iracika tujya kuyisana. Turangije kuyisana muri weekend hagwa imvura nyinshi cyane yangiza amasoko. Turacyari kugerageza kureba uko twabikora, ariko twizeye ko imvura itongeye kugwa bitari murenge ejo abantu bose batabonye amazi muri Kabarore n'ibyo bicuru byose navuze. Uretse kuba bavuga ko bakomeje gukoresha amazi y'ibishanga, ndetse iki kibazo kikaba gikomeje kubahangayikisha, banavuga ko kuri ubu kugira ngo ubone amazi meza ari ku giciro gihanitse, dore ko kugira ngo ubone ijerekani imwe biri kugusaba kwishyura amafaranga 500, akaba ariho bahera bakomeza gusaba ko inzego zibishinzwe zabishyiramo imbaraga ngo nabo bakabasha kuba bakongera gukoresha amazi meza ndetse ari ku giciro gito. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.